Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi ku wa mbere tariki ya gatatu kwezi kwa gatanu 2021. Turahimbaza abatagatifu Filipo na Yakobo, Alexandri na Yuvenari. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu baruwa mutagatifu Pawulo n'umwandikiye Abanyakorinti. Baruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 15 murongo wa mbere kugeza kwa 8. Bavandimwe, ndabibutsa inkuru nziza nabagejejeho ariyo mwakiriye mukaba muyihambiriyeho, ikaba ari nayo izabakiza niba muyikomeyeho nkuko nayibigishije, naho ubundi ukwemera kwanyu kwaba ari imfabusa. Gukomera ku nkuru nziza ukayihambiraho. Hari igihe twihambira ku bintu bidafite akamaro, ukihambira ku bantu, ukihambira ku bintu, ukihambira ku buzima, ariko ibyo byose ntacyo byakumarira utihambiriye ku Mana. Wagize amahirwe yo kwigishwa ijambo ry'Imana, bifate nk'umugisha, ubizirikane igihe n'imbura gihe, kandi aho ugiye hose ibyo ukora byose wibuke uwo wemeye. Naho ubundi ukwemera kwawe ntacyo kwaba kukumariye. Niba ukwemera kwacu kutajya mu buzima bwa buri munsi kugira ngo guhindure uko twitwara, uko tubaho, uko dukora, ntacyo byabitumariye kwemera Kristo. Niyo mpamvu rero Pawulo mutagatifu ashishikariza abakirisitu kwihambira kuri Nyagasani. Mu yandi magambo ni ukugira Nyagasani uwa mbere mu buzima bwawe. Hari igihe dukunda Imana ariko itari ku mwanya wa mbere. Haza rero ibintu byo guhitamo ugasanga duhisemo ibindi bitari Imana. Umunsi w'Imana ukagera ku cyumweru cyangwa se ibusenga kuwa gatandatu, ugasanga hari izindi gahunda ushyize imbere zikubujije kujya gusenga. Inshuti ije kugusura unaniwe kujya gusenga. Ugeze ahantu ugomba guhamya ukwemera kwawe birakunaniye kubera ko Kristo atari uwa mbere mu buzima bwawe. Koko rero icya mbere nabagejejeho aricyo nanjye nashyikirijwe, ko Kristo yapfuye azize ibyaha byacu nk'uko byaranditswe, ko yahambwe, ko yazutse ku munsi wa gatatu nk'uko byari byaranditswe, ko yabonekeye Kefasi hanyuma akabonwa na ba 12 hanyuma yongeye kubonwa n'abavandimwe 500 icyarimwe. Bavandimwe, Kristo Pawulo mutagatifu yigisha ni Kristo waje muri iyi si akababara, agapfa, agahambwa, akazuka. Muri iki gihe hari abantu bashaka gukurikira Kristo wazutse gusa, Kristo w'ikuzo ushashagirana, ariko byagera ku musaraba bati tugusezeyeho. Nyamara burya inshuti, n'umunyarwanda yavuze ngo inshuti nyayo uyibona mu byago. Niba ukunda Kristo gusa mu byishimo, umusaraba waza uti ndigendeye, urumva ukunda igice kimwe cya Kristo, ntabwo ukunda Kristo wese. Kandi ububabare iyo buje hanyuma ukabuhagararamo nk'intwari, nibwo ushobora guhamya ko haba mu byago haba mu byishimo uri umukirisitu. Kandi uwo Kristo dukurikira nawe yarahanyuze. Niba rero dushaka kuba intumwa ze by'ukuri, twitoze kunyura aho yanyuze. Kristo yabonekeye abo bose abiyereka nk'urumuri, abonekera Kefasi, abonekera abavandimwe 12, abonwa n'abandi bantu bangana na 500 icyarimwe, hanyuma yabonekeye Yakobo, nyuma abonekera intumwa zose icyarimwe. Pawulo mutagatifu ati, nanjye kubw'imperuka arambonekera umeze nk'uwavutse imburagihe. Pawulo ahora atangarira ingabire y'Imana kuri we, kuko mu by'ukuri ntabwo yumva yari akwiriye kubona Kristo, ariko yagiriwe ubuntu. Ariko se muri twebwe ninde utaragiriwe ubuntu? Imana yaragukunze,
Imana yarakwiyeretse, Imana yaragutoye, ariko ntabwo ari uko ari ubikwiriye, ahubwo ni uko yagize impuhwe ikagukunda ukabyumva, kuko hari n'abandi ikunda ntibabyumve. Imana rero iduhe guhora tuyishimira, kandi Pawulo yahindutse umuhamya. Burya iyo umaze kumenya Kristu, ariko n'uwo muhamya we hari aho utaragera. Dutinyuke rero duhamye Yezu, kandi ni ukuri byadukoreye birahambaye, ntiduceceke kuko guceceka ni ugucumura. Guceceka ibyiza by'Imana yadukoreye ni ugucumura. Nyagasanira asingizwe mu buzima bwawe, asingizwe mu buzima bwanjye, kandi duhinduke ibikoresho bye nk'uko Filipo na Yakobo twizihiza uyu munsi bamubereye intumwa maze bakemera kuba ibikoresho bye. Turazirikana kandi Zaburi ya 18, ubutumwa bwabo bugera ku mpera z'isi. Muvandimwe, nudatangirira aho uhagaze, ijambo ry'Imana ntirizagera ku mpera y'isi. Ntuzabangamire Imana rero, ntuzabangamire ivanjiri. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Yohani umutwe wa 14, umurongo wa 6 kugeza kuri 14. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati, ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, nta ugera kuri data atanyuzeho. Iyaba mwari munzi na data mwamumenya. Icyokora ubu muramuzi kandi mwaramubonye. Yesu Kristu yaje kutwereka aho dukwiriye kunyura kugira ngo tubone ubugingo bw'iteka. Ariko nta nicyo yaduhishe, yatugaragarije ukuri kose, ahubwo ikibazo ni twebwe ko wumvise ukuri ushaka kwemera ko kuguhindura. Ko Kristu yaje ari ubugingo, ushaka kwemera ko kubera ubugingo. Ko Kristu yaje ari inzira, ushaka kunyura mu nzira ye, cyangwa wihambiriye mu nzira y'umwijima. Filipo rero ababajije Yesu ati, nyagasani twereke sobera biduhagije. Kuko Yesu yarababwiye ati, ubu ko muranzi muzi na data. Mu by'ukuri wabonye Yesu aba yabonye na data. Ariko hari igihe buryo ugendana n'umuntu ukamwibwiraho ibintu bitari byo. Yesu Kristo yagendanye n'abigishwa be yibwira ko bamuzi. Niyo mpamvu avuga ati, ubu muramuzi, muzi data kuko mwaramubonye, kuko mwambonye. Ariko Filipo araza kumwereka ko mu by'ukuri batarasobanukirwa. Ati, nyagasani twereke sobera biduhagije. Yesu aramusubiza ati, Filipo we, n'iminsi yose tumaranye ukaba utanzi, uwambonye aba yabonye data. Muvandimwe, nawe ushobora kuba ugendana na Kristu ariko utaramumenya neza. Ubuzima bw'abakristu bugaragaza ko benshi batamuzi, ko bagendana gusa bamwe mu kigare, abandi bakigana abandi, abandi bakagenda buhumyi, ariko mu by'ukuri bataramumenya neza. Kuko uwamenye Kristu hari uko agenda, hari uko akora, hari uko abaho. Ariko imibereho yacu kenshi igaragaza ko tukiri impumyi, ndetse ko turabo kubabarirwa. Bavandimwe, dusabe nyagasani natwe ahumura amaso yacu tumubone, kandi ubuzima bwacu bugaragaze ko twamubonye. Yesu rero abwira Filipo ati, ushobora ute kuvuga ngo twerekeso, rwose ntimwemera ko ndi muri data na data akaba muri jye? Amagambo mabwira mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uhora muri jye niwe ukora imirimo ye. Uwabonye Yesu aba yabonye data, kandi akomera ku ijambo rye. Murebe rero uburyo twebwe tukiri kure, ijambo ry'Imana ntabwo riraduturamo. N'ikimenyimenyi iyo tugeze mu bikomeye dukora nk'abandi. Niba ugeze mu kibazo ukora nk'abandi, ukitwara nk'abandi, ugacumura nk'abandi, ukabeshya nk'abandi,
ukavuga ibintu nk'iby'abandi bavuga. Umukirisitu akwiye gutandukana n'abandi, maze ijambo ryamubibwemo rikigaragaza. Ndetse akora n'imirimo ikomeye, kuko akora nk'uko Imana yagakoze. Kuko Imana ntabwo ikigendesha amaguru, ntabwo Yesu Kristu akiri kumwe natwe ngo tumukoreho, ariko yadusigiye ububasha kugira ngo ibyo yakoze natwe tuzabikore. Iyo tumwemera n'imirimo yakoze turayikora, ndetse natubwiye ko tuzakora ibitambutse ibyo ngibyo. Ati nimwemera ko ndi muri data na data akaba muri mwe, akaba muri jye, muzakora ibirenze ibyo nakoze. Byibuze nimwemere n'ibyo nkora. Ndababwira ukuri, unyemera azakora imirimo nkora, ndetse azakora n'ibitambutseho, kuko ngiye kwa data. Byongeye kandi icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye nzagikora, kugira ngo data aherwe ikuzo muri mwana. Nimugira icyo musaba mu izina ryanjye nzagikora. Yesu rero aduhaye isezerano ry'uko azatwigaragarizamo. Nimuze dusaba ukwemera, maze twemere ko yadukoresha. Hari igihe tubangamira Nyagasani, ntitwemere bihagije, tugahora dufite ubwoba, bigatuma imirimo y'Imana itagaragara. Muze rero dusabe izi mbaraga, maze buri wese aho ari yemere ko Nyagasani yamukoreramo. Nyagasani aguha imbaraga, aguha ukwemera, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho.
tugushimiye. Turabigushimye.